Tuguhaye ikaze mu bimaze guhishurwa aka kanya. Aha niho hantu honyine uzajya ubona inkuru zizewe. Kora subscribe, share na comment, twikomereze n'inkuru yacu. Inkuru tukuzaniye uyu munsi ni amagambo ari kubica bigacika, uwo bita Yago na Bushali baje kuba bavuga bamaze gukora indirimbo baheruka gukora. Aya magambo aragira ati: ijambo rya mbere Bushali yavuze, yaravuze ati: "Ntiwasubira inyuma ngo uhindure itangiriro, ariko wahera aho ugeze maze ugahindura iherezo." Bushali arongera aramubwira ati: "Reka mbigusubiriremo kugira ngo ubyumve neza. Ntiwasubira inyuma ngo uhindure itangiriro, ariko wahera aho ugeze maze ugahindura iherezo ryawe." Uwo bita Yago yaramubwiye ati: "Rero Bushali, reka nkubwire mu buryo bw'umunyamakuru, cyangwa mvuge mu ruhande rwo kuba ndi umuhanzi." Aramubwira ati: "Gira uwo ubera umugisha, kandi nanone ugomba kugira uwukuzamukiraho. Gira neza utiteze inyungu, iyo mbuto izakugarukira igwiriye kandi isesekaye. Ntiwahindura isi yose, ariko wahindura ubuzima bwa mugenzi wawe." Yago arongera aramubwira ati: "Bushali, reka mbigusubiriremo neza kugira ngo ubyumve. Gira uwo ubera umugisha, kandi nanone gira uwukuzamukiraho, kandi ikindi utazibagirwa, gira neza utiteze inyungu, iyo mbuto izakugarukaho igwiriye kandi isesekaye. Ntiwahindura isi yose, ariko wahindura ubuzima bwa mugenzi wawe." Iyo ni inkuru cyangwa ibiganiro baje kuba bagirana, byaje kuba bibica bigacika ku mbuga nkoranyambaga, bavuga bati: "Ese aba basitari nabo babasha kwinjira neza mu buryo bw'ijambo ry'Imana, cyangwa bakaganira ibitekerezo nk'ibi byagira icyo bifasha rubanda?" Ariko ntibyaje kuba bitungurana, kuko Yago yari asanzwe ari umuhungu uba mu bikorwa bijyanye no gufasha, ku buryo bitaje gutungura abantu. Ariko kubera ko Bushali ari we watangije iki gikorwa, byaje kuba biba inkuru iba kimomo ahantu hose, bibaza ati: "Se byagenze gute?" Twakwifuriza kuba wakora subscribe, share na comment niba ukunze ibiganiro byacu dukora n'ubusesenguzi n'ubucukumbuzi tuba twagize, tukabazanira ikintu cyagira icyo kibafasha. Tukwifuriza kuba wareba ikiganiro, ariko ukagira n'isomo ukuramo ryo kuba wafasha. Murakoze, mukomeze kugira ibihe byiza.